Muraho neza, ndashimira wowe wafashe umwanya wawe ugakora subscribe kuri iyi channel. Nsaba nawe urimo ureba iyi video aribwo bwa mbere utarakora subscribe, gukora subscribe kugira ngo ukomeze ubane natwe. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe amagambo y'ubwenge cyangwa isomo ry'umunsi, igice cya 9. Njye muri kumwe ni Dusengumuremyi Emmanuel. Irya mbere, gwa inshuro 7 ubyuke inshuro 8. Witege ubwoba n'ibyo unyuramo none. Kuba uyu munsi utaragera ku cyo uharanira, komeza ugerageze, wongere ugerageze, komeza ugerageze, uzagerayo. Rya kabiri, iyo urugi rw'ibyishimo rufunze, izindi ziba zifunguye. Ariko igihe kinini akenshi tubona izifunze ntitubona ko hari urufunguye kuri twe. Ibyishimo bihera muri twe. Banza uhe umwanya ibyishimo byo mu mutima wawe. Izindi z'ibyishimo zizafunguka. Rya gatatu, buri kimwe aba ari cyiza, ariko si buri wese ushobora kubibona. Uyu munsi ikikubera cyiza hari undi kibera kibi, ikikubera cyiza ni cyiza kuri wowe. Komerezaho. Rya kane, uhinduka uwo wizera. Niba wizera ko Imana ibaho, uri umukristo. Niwizera ko nta Mana ibaho, uhinduka umuhakanyi. Ibyo wizera uyu munsi nibyo uhinduka byo ejo. Rya gatanu, niba ushaka guhinduka bihoraho, hagarika gutumbirira ibibazo ku ngano y'ibibazo byawe. Tangira utumbirire ku ngano yawe, ndavuga ukureshya utisumbukuruje. Rya gatandatu, ni wowe ushobora kugenzura ejo hazaza hawe. Tangira ureme uwo ushaka kuba we binyuze muri wowe ubwawe. Ejo hazaza hari mu biganza byawe. Rya karindwi, urugendo rwa mayili 1000 zitangirira ku ntambwe imwe. Tangira none utangiriye ku byo ufite, buhoro buhoro uzagera kure hashoboka. Rya munani, kwicara kuri motora utegereje icyo gukora cyangwa ushaka kuzakora ngo uraruhutse, uri kwibeshya. Byuka ujye gukora. Wihama mu buriri utegereje ko hari ibitangaza biza. Oya, haguruka. Ese ubonye ute iri somo ry'umunsi? Iri somo ndavuga ko ari isomo ry'umunsi kuko harimo amasomo menshi wakigiramo, nubwo ari amagambo y'ubwenge turimo twigira hamwe igice cya 9. Kora subscribe, tuzahura ubutaha mu gice cya 10. Nizere yuko bikunejeje. Tubwire, kora like, uyisangize abandi, ndetse unatubwire muri comment uko uyumvise. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Mwari kumwe na Dusengumuremyi Emmanuel.